Kareka Imana yawe. Ako ngako urakamenya, Liliya? Ndakazi. Urakazi? Si mwakundaga kukaririmba mwagiye ku rusengero ku cyumweru mu gitondo nka saa 11? Turi kurepeta mu gitondo. Hari ukuntu kera umwana yabaga ari nko kujya nk'ibijumba. Buriya kera mbere y'uko mama ambyara, nabaga ndi kurya. Nanjye ndi kubijya. Niyo mpamvu uba usanga akenshi na kenshi umwana ubundi ari kurya akundaga kuba ari kwishima cyane. None se kakanyamanza keza, ko mbona wishimye, n'iki cabiguteye ngo natwe tugufashe? Erega niko nkora nk'abanyeshuri mwe, iyo mbona mukina numva nabakinamo. Uzaze twikinire, ntabwo bibujijwe, wenda wazatwigisha kuguruka nkawe, kuguruka nkawe. Ndarunyutu. Subizamo, gira vuba, subizamo, subizamo, Lilian. Umusika ari kundirimbira. Terura ibyo biryo ujya mu nzu, sibyo? Genda urire mu nzu, ihute se, ujya mu gikari, ntiwicare muri salo. Uri kunyumva? Haguruka, gira vuba, ndaranyuta, haguruka. Ariko gira vuba. Oya, tujye twavugisha ukuri no kuri kw'Imana. Ubaga unshaka hiki, ubaga unshaka hiki? Haguruka. Ndebera. Haguruka, gira vuba. Nk'ubu ngubu koko? Wa nturi we, uri kujya kurya Oya, ibiryo unshaka by'umwana kugira hiki bigende koko? bite? Unshaka hiki? Ibiriya biryo uri kurya uzi ahantu byavuye? Unshaka hiki? Nshaka iki? Wampaye amahoro. Wampaye amahoro njyewe? Wampaye amahoro. Wampaye amahoro nkibera njyewe? ku giti cyanjye. Muze, wampaye amahoro nkibera ku giti cyanjye. Ukibera ku giti cyawe, uri kunywa. Ariko muzaja murateka munyicisha inzara, muteka buri munsi, buri Hari munsi icyo wazanye muri uru munyicisha rugo? inzara. Hari icyo wazanye muri uru Buri gihe, buri gihe, buri gihe muri gutekereza ko nje ntari umuntu. Niba uzi ko watanze posho muri uru rugo, uze kubaza ibiryo, sibyo? Ariko ubu ngubu Uze kubaza ibiryo. Nakanga kukaguha, nagabonye koko. Are kwirirwa imihanda wirukanka, igihugu wakimajije amaguru. Wambabarira koko, wambabarira. Nanjye mbabarira. Wambabarira. Nanjye mbabarira. Tuvugana nabi. Nanjye tuza tuvugana nabi, sibyo? Wambabarira. Nanjye mbabarira. Wambabariye koko? Mbabarira kuko Umva umaze nkubwire. guhaha. Umva nkubwire mo. Ariko si yo ngo uri kungera bene wanyu mu biki? Utazatuma ngukubita. Nanjye utazatuma nkukora mu Utazatuma matama. ngukubita. Utazatuma nkukora mu rugo bwanyu, uri umuntu w'umugabo. Nakuri. Kandi umuriro, hari ibyo wazanye, hari ibyo Ibyo bintu byakunda. Ah, Noneho ngo gukurira agahukura. Kabambure, nanjye reka nkubwire. Gukurira agahukura. Reka nkubwire ngo nanjye reka nkubwire. Buri munsi, buri munsi. Buri munsi. Buri munsi, ariko uri kwifata ngo uri kwirya mo. Reka nkubwire ukuri. Witsunika ibyo. Kavu! Hariho mu rugo. Kavuna sha! Abantu cyasinziriye. We, bite? Kavu! Kavu! Dore kunco, haguruka uramutse umushyitsi. Haguruka, umushyitsi Meze bite? akuramutse. Sinakibwiye gisinzira nabe ukuntu kiruka. Musa neza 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 neza. Aka ngaka ni ka bucura. Niwe bucura bwanyu? Ii, kamwe Umva. nakubwiraga twasigaranye. Murasa no guhera neza neza. Ntabwo nsa n'urwana rusa nk'inkende. Ah, murasa Ariko da n'amazuru nyine murasa. uko biri ugereranyije, fata kino gikapu. Nese wasinzira mu buye buryo? Ntabwo nari nkubwiye ko ngiye kuzana umushyitsi? Wowe ibintu nakubwiye gukora nizere Rwose ko wabikoze. Ibintu. Injiza igikapu mu nzu cyangwa azana nkijyane. Ni karibu, reka twe kuguheza hanze rwose bigize. Rwose ibintu by'ibiyoka biri kuzenguruka, mbonye uwo mugabo ngira ngo nicyo neza Bigize neza. rwose uri kugwa muri Ariko wese. urasesa, nyirasesa ariko. Uriya mwana, uriya ntabwo wamushobora. Asa n'uwashobora gukina comedy. Ko ngiye nshobokanye nawe. Kavu, oyo hano sha. Ibitotsi by'ejo bundi bikindi. Ese wowe uri gusinzira ku irembo, nta nubwo uzi kwijijisha wowe ngo umushyitsi ataducisha mu ijisho? Mu ijisho se umushyitsi ni igiki? Ubu rero tugiye gupanga budget y'ibiryo tuzakoresha nibura amezi 3. Uri kumva? Amezi angahe? 3. Ugiye kugenda uzane agafuka k'umuceri ibiro 25 cyangwa tugure 50. Oya, 25. Buretse akavuga ko umuceri mu bigenze bite, ibijumba ko ari byo tujyaga muri uru rugo n'ibyumbati, uri kuzana imiceri. None si ibyo bintu uzagiye kubigaburira n'umushyitsi uri kugira ngo bazaducishe mu ijisho? Ese umushyitsi niwe urarya ibiro 25 by'umuceri? Ntabwo ari we urabirya wenyine. Bati baravuga ngo umushyitsi akurisha imbuto. None se nutarya ku gaceri ngo urya ku kanyama, wabonye umushyitsi uzabirya uvuye guhinga? Icyo mbwira nyine guma. Ugiye kuzana ibiro 25 by'umuceri, uzana akabido 7 ku buto. Akabido 7 k'ubuto? Yego. Ayo 7 mavuta uzajya k'ubuto. uyanywa ariko? Nese ntabwo tuzarya ifiriti wajya kandi kavuna narakubwiye ngo ubuturage bwawe butuye mu bwonko. Urazana 7. Urazana agakarito k'amata kaba karimo udupaki 12. Amata y'abana ni Oya, amata yayandi aba afunitse mu ishashi, tuba ari twinshi dupakiye mu ntuza mu gikarito, si utuzi? Icyo mbwira, komeza. Uzane n'isukari ibiro 5. Ibiro 5 by'isukari? Yego. Hagati aho ngaho uce no kuri boucherie uzane inyama z'10,000, kandi ugure inkoko, za nkoko zibaze, za zindi kwa kanyandiko yari batetse cyagiye mu bukwe. Rero kamubwira ikintu cyiza, ago mafaranga twagenda tukagwatizamo umurima mwiza mwiza w'ibijumba cyangwa imyumbati. Ngenda nakubwiye ngo ubwonko bwawe buzapfira mu mirima gusa, nta bintu utekereza atari imirima. Wegenda unzanire bino bintu kandi ukore imibare neza, bivemo unangarurire. Nese ibyo bintu urukumva ari wowe wabitwara ubumwe? Mbwira nyine. None se ubu uragarura amafaranga ubure no gufata akana hano ku kakiyaga hejuru ukabwira ati ngwino ndaguhereza n'igiceri cy'100 cyangwa se Bihwaniyemo se? Birahwanira n'ibihwaniramo ntacyo. Mbese nibinarenga uhagarare ku mpinga umpamagare nohereze n'ayandi. Ubu se ufite ikibazo cy'amafaranga? Okay, kamwereka ikintu cyiza njye gutekereza n'ubundi, kubera ko uko biri kose ndashaka umuntu ntwaza kandi ndamwishura, sinabura kumana 500 cangahe. Ahubwo nje ndi kumva wabwira uriya mushitsi wawe akaza akantwaza nawe ayo 500 akayatwara, wenda akaba yayategereje. Akaza se akajya kwikorera imifuka? Kitikorera imifuka si ikintu cy'ikigabo kitashobora kwikorera imifuka. Ujye uvuga buhoro, ujye ushyira umunwa hasi nugera kuri uriya mushyitsi kavuna, tutazicana njye nawe. Ako twica mbese kuba kuri kwinjira nakwicana nawe? Kuvugira hejuru. Ahubwo nakwicira zeru weho. Mushiremo shide mwese. Wazaza si nk'umunsi. Nuko ngiye kugutuma nyine ntatinyuka kugukoraho kugira ngo utihweza. Mbo nta kintu wibagiwe? Ni igikisi agafuka kuri akagurayo. Ntabwo yaza kugutwaza, genda ushaka umuntu agutwaza. Mbese ujya uriga ikinyabupfura? Amatovu nandi kubi. Ako kameze ariko none ntabwo kazongera kujya kanshingaho matavu matavu ushaka umugabo uzongere. Ubwira iki? Ubwira iki? Ntabwo ibiryo mwazaje. Reka nkubwire, reka Ngomba kwicara. Ntabwo byakunda. None muho reka nkwereke. Ndaje bikora. Ntabwo washira amaraso ku mubiri. Reka nkubwire. Ntabwo washira amaraso ku mubiri. Reba, reba bebe. Ntabwo washira amaraso ku mubiri. Reba, reba. Icyo nakubwira. Reba, ubone nkubwira ngo udafite amaraso ku mubiri ni. Icyo nakubwira. Umbwira iki? Umbwira iki? Urye njye. Unanjye urye njye Urye njye. Urye njye nanjye. Urye njye amabere. Urye njye nawe mabere. Ko kimeze. Ingurube ni wowe. Wangunzu. Nawe ingunzu bene wanyu. Wanyu. Ayi! Bitwi bibi bimeze nk'ibikobokobo by'indege. Urakaba ibyo bitwi. Ayi! Ko kimeze nk'ibintuza kibyibushe nk'ikidatekereza. Iyo nza kuva mbyibushye nk'udatekereza ntabwo uba inyuma nta nubwo uba ubabazwa nuko abandi bagabo bagira neza. Ubwira iki wahuriwe? Muho ndagusatura, ndagusatura mwene wowe, ndakwibuze mvuga ngo ndanakubuza, nta nubwo ukebarwa no Umva bebe, mfite abanyitayeho, ntabwo ari nkawe wanturiwe. Uragaturumbuka amago maso wangurubewe. Kwita ingurube. Ni wowe uri kwita ingurube wanjye bebe. Kwita ingurube. Muho wamvuyeho, muho wamvuyeho, muho wamvuyeho, ushaka iki? Wamvuyeho muhoza. Akazi nagashobora. Wagashobora si weho, ndakuyobewe inenganenga ryawe ugira. Kavuna ihangane, wakagira imana we, umba akazi, mba akazi, wakagira imana. Uzi ikibazo ngiranaga namwe? Wamba akazi. Umuntu abahaga akazi mugahita mushaka kwigira ba bosi, ngo abari mwebwe ngo mukontorora ibintu, ugahita ushaka gutegeka ibintu mu bantu usanzemo, kandi ukirengagiza ko akazi wagahawe ku bw'impuhwe, ari ubuntu wagiriwe. Ariko ikica cyawe ni uko nawe mu gutanga akazi udahita ubyira umuntu ngo akazi ndagakora cyangwa ndakora. Wambyije uko. Oya, umva nkubwire nyine, nje tubyumvikanye, sibyo? Buretse tubyumvikanye, njyewe tukavuga tuti ubundi kuntu uzi ukuntu nameze se, ni ukuvuga ngo njye ndi gushaka guhindura ibintu, singo Gushaka guhindura ibintu? Nkahindura ibintu, nkahindura ibintu inaha nkaha. Akazi ndagakoraga kandi ngagakora neza ku buryo abantu bose babireba bakavuga umuntu wambaye akazi. Oya, ndagaho uriya mutipe, uriya mutipe niwe muntu namushoboye akazi kurusha abandi bantu bose waba warabonye mbere. Ubu ubonye nje nda mbaraga mfite, imbaraga ndazifite. Gabanya amafaranga uri kwaka. Imbaraga Amafaranga ndazifite ni menshi. nyinshi. Amafaranga uri kwaka ni menshi. Oya, amafaranga ndi kwaka ndaga ari menshi. Ni menshi. Wewe nuko ni ngari kari kubyumva, ariko ndaha ariko bimeze. Nta 5000 wabonamo, si wowe uri kumva ko ari akazi k'5000? We Mbwira nimba 2000 urajyamo, nutajyamo mite muhamagara. 2000? Eh. 2000 nawe waba uri gutanga nga makeya. Muhamagare. Oya, ndumuhamagare rwose, nawe ntiwo wahita umuhamagara ngabo. Niba atari 2000 nje. Ndagashoboye akazi ko, ndagashoboye. Mbese njye ndabiyobewe ko Akazi ko ugashoboye. ushaka ngo ngakore nk'uko ushaka ari ikibazo. Amafaranga niyo turiho. 2000 urakora cyangwa ntawe urakora? Nta kibazo, mba 2000 ndemera. Twagiye, ni ukuvuga ngo va, ariko nkwereke ukuntu bimeze. Koko ushaka iki? Moza wambabarira koko, moza wambabarira koko, moza wambabarira we. Nta soni. Moza wambabarira we. Aho ndebe. Moza wambabarira we. Ahara, nkwiyame, nakubwiye ngo nkwiyame. Kabana yaje we. Ngegera ngo ntiyakora urugi, byose ni Muhoza. Moza wambabarira. Ubanze gufata. Moza. Muhoza iki? Muhoza iki? Wambabarira, wambabarira. Hey. Ngaho wongere uvuge, niba uri umugabo usohoke muri iyi nzu, sibyo? Usohoke, ibyo wirirwa wigira byose. Iriya. Ngegera y'umugabo, iyi nzoka ikugira itesha umuntu umutwe. Nyoko yampfungiranye, yanamboshe. Nk'umwaga amezi uba ari hamwe nk'amezi 8 ukumanuka epfo. Mba mbere turi ibintu Nako bizima. Narabikubwiraga, nkakubwira ati njye nzi guteka, niyo bamanura igihugu cyose se waya nanone wenda umudugudu bakavuga ati utekere inyama, uteke umuceri, uteke amapirawu n'ibiki byose, nabiteka kandi nkabishobora. Ariko wumvisha ziriya nyama ukuntu zari zimeze. Nese uriya mugabo wawe arataha ryari? Wiki. Ntibwije, bigeze muri saa 11, kandi nta wirengagizaga ko inaha bateraga akaci. Batera akace se, ku buryo uriya umugabo nyaminaga ari uwo gufata bakamuterera akace hariya? Yabababababa, wiki. Eh. Uzi ko bafataga n'abashinzwe umutekano Bateraga bakabacurika? akace utuntu nk'amwe tudafite imbaraga. None se ahubwo wari uzi ko abantu nkanje badafite imbaraga aribo bateraga akaci, kandi bakazitera ibintu nkawe by'ibigabo? Ugatera akaci nk'umuntu Tugera mu ukamunyweza. bintu by'imbaraga. Shakavu, ni izina ry'Imana, reka nkubwire. Ndagaswira. Na rudomoro we ntabwo wamunyweza, si we mugufi uba hano ku Kakiya? Uzamubaze ibintu namukoreye kera. Sha, nzaba ndeba. Nahise nyine arataha ajya, ariko ndi kukubaza. Uba witonze nyine, uretse uri kumucyura ako kanya kubera iki? Uzi aje gukora iki? Ubundi azanwe n'iki? Utanzaniye ibintu byo ngo turamuherekeza, nje ntandava hano saa Ninde 12. Se uramuherekeza? Ka ego wa musore we, ararara. Kuki? Eh. Ararara he? Hano? Murararana ku rutara rwawe. Kuki gikobwa uzi ko burya nari nzi ngo wenda uyu munsi wazanye ubwenge buzima, kumbe uracyari igihushi nka mbere. Ako basi wenda Aho njomba umunwa ujye Oya, uvugira hasi. Nanjye ntabwo mba Nakubwiye ngo ujye mbyifuza. uvugira hasi, ukajya Ntabwo mba uvuga mbyifuza. uzamuye uwo munwa Ariko kuri njyewe. ikibazo nawe ni wowe utuma nkubwira nabi. None se ibyo uri kuvuga uri kumva bishoboka? Hanyuma uri gushingira kuki wumva yuko kuvuga ngo murararana ari ibintu Ngiye bigize? nkarara n'umuntu w'umugabo, wenda ari umusore ho daca umwana atungana. Ni umukobwa se murazanyije? Nawe umva nyine ko ari umugabo. Wamenya afite ibiki? N'ibiki? Anyinigire. Hari abantu barotaga nabi, bakarota bari gufata ibintu byose babonye. Wagize se Na ngo ni kiriya wowe kirose urota kimfasha. ugasohoka hanze ari nijoro? Ntandararana nawe, niba rurarara Niba arare muri- mutararana nta kibazo, turimura ya matera yawe aryame muri saro. Iya, aryame Cyangwa se muri mu saro. kimwe. Oya, ariko se ubundi aryama muri saro kubera iki? Turararana. Indurana nawe? Njyewe nawe. Yaragukoye se? Hari inka yiwe nabonye? Hanyuma se umuntu ararana n'undi kubera ko yamukoye? Zirikana ko Hanyuma wowe ko Ariko rero, tutarabona njye indi matera twumvikane, twararanaga, twumvikane. wari warankoye wanjishiwe. Nese nje ntabwo ndi umuvandimwe Menya wawe? ngo ararara kandi turararana. Ntabwo murara, izina ry'Imana, njye noneho niba Ese ubundi ninde utanga amategeko yo muri uru rugo? Ni njyewe, si njye mugabo hano? Ni wowe mugabo hano se? Waranshatse n'ayo mabwiriza yawe. Ujye umenya ngo amategeko yanjye hano arakora. Akora se? Kandi ujya nkubwira ibintu byumva. Utazazana ibintu byo gushwana. Nese ubu tugiye kujya turashwana? Ubu se uri kwishimira ko yakumva turi gushwana? Mutabare, mutabare! Mama yishe papa we! Kavu tujye kureba wa kigoryi, dore ko utajya urimo utagiye guha. Nde ngo wihishe ubundi? Yewe! Mutabare we! Mutabare! Papa baramwishe we! Mutabare! Mutabare we! Bigeze bite? Papa baramwishe we! Mutabare we! Mutabare! We nguyu nyuriye inyuma, ariko banyura ngiyi inyuma ni ukubona batamwishe. Ayika we, Daranye ubutumwa. Daranye ubutumwa, daranye ubutumwa, daranye ubutumwa. Nzu ari mu nzu we ba, daranye ubutumwa. Mutabare, daranye ubutumwa. Tugeze ku buryo ari ku muhanda. Daranye ubutumwa, reka tugwice runo rugi. Daranye ubutumwa, daranye ubutumwa, uratumva arakumva. Tony, Tony, wakica urugi we! Tugwice, uri kubona watabara we? Akagufuri gakubite. Uri kubona watabara? Ica akagufuri gakureho. Ehe. Yesu we! Mumukure, mumukure, musohoke. Abasha hafi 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 hafi. Nyagasani. Ehe. Mana we, Ariko ko muri mundebere, mundebere. Ni muzima. Mana we. Ego. Action. Mutabare we! Mutabare! Papa baramwishe we! Mutabare! Mutabare we! Bigenze bite? Papa baramwishe we! Mutabare we! Mutabare! We nguyu nyuriye inyuma, ariko banyura ngiyi inyuma ni ukubona batamwishe. Ayika we! Daranye ubutumwa. Komera komera. Daranye ubutumwa, daranye ubutumwa, daranye ubutumwa, daranye ubutumwa. Mu nzu ari mu nzu we ba. Bigenze gute? Tony, mutabare. Tugeze ku buryo ari ku muhanda. Daranye ubutumwa, reka tugwice runo rugi. Daranye ubutumwa, daranye ubutumwa, uratumva arakumva. Tony, Tony, wakica urugi we! Wica ukubite ko akagufuri akagufuri gakubite. Uri kubona watabara? Ica akagufuri gakureho. Ehe. Yesu we! Mumukure, mumukure, musohoke. Abasha hafi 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 hafi. Nyagasani. Ehe. Mana we, Ariko ko muri mundebere, mundebere. Ni muzima. Mana we. Ego. Bigenze bite? Bamwishe. We uzi ko yarapfuye? Ndra ari guhumeka. Mundebere. Nimundebere ingo z'iki. Mumuhe akayaga, mumuhe akayaga. Reka ngo utuma atahumeka ariko. Ndaranye ubutumwa. Nyine mumuhambure, ko ndi kubona Mumuhe akayaga ariko. We Ntabwo ari wamuhambure. guhumeka wambwa we. Mutagira n'imbabazi. Nese mu nzu nta wundi muntu urimo? Hazuru kumva hari umuntu uzavuga. Reka mbere. Ibyo byatsi uri kuzana. Mumuhambure nyine, mumuhambure, ndebera ndagaze. Baramuziritse se? Mufite Ko atari nabibonye. Hambura vuba. Bamuziritse, bakuziritse. Ariko uyu mugore nawe nakashe rwose. By'ukuri. Ziko umugore ari umwicanyi. Ndebere. Uramuzi wamuziritse. Kandi uriya mwana ari kuvuga ngo mutabare, ngo mama yishe papa. Muhoza. Twebwe aje mu rugo ari kuvuga ngo yamaze no kubora, ngo byanananiye, ngo nimuzane ngo isanduku. Ntabwo uri kubona ko yabuze umwuka? Mumuhamagare, mumuhamagare aze hano. Uzari- Aha Kakiyaga nta bayobozi bahaba. Ndaranye ubutumwa. Daranye ubutumwa. Ndaranye ubutumwa. Shaka amazi. Mupope muno muntu. Muzana amazi vuba. Ziriya. Icyana se ni igihone, nta bwenge kigira. Shaka amazi muri iyo nzu. Warebye. Daranye ubutumwa. Nabikora ijerekani yose uje gutera umuti. Wazana mu gikombe. Igihugu ariko si we wanyegera we hakutamena amazi urundu rwa rwakwasa ikintu cyabaye igitera. Daranye ubutumwa. Wa muntu ndi muzima. Aranasuza. Tumuha amazi. Uyu ni umukino wadukinye cyangwa? Umukino bwoko ki? Ariko si ururundu rwabaye rutewe. Gusa uri kujya guhereza umuntu umuzima amazi, ukabona uyu muntu hari ikibazo afite. Ho ntabwo ukunda ko ari umukorera yadukina. Uri kunsukaho amazi, ndakubwira. Muho! Ndora n'ubutu. Muhoza. Garuka hano. Ari hehe? Garuka. Nturengaho, nturengaho. Ibwire. N'intambwe imwe. Ibwire. Ubona wamanutse hano vuba. Ariko bino bintu ndari byiza. Wamufasha wowe ufite imbaraga ukamumanura hano. Muzane hano. Imanuka. Imanure vuba, ibwire. Ntutize hano. Umuntu w'umugabo wifata wigira umuntu wapfuye neza neza. Ibi bintu ndari byiza, bino bintu ndari byiza. Ariko ishyano rigwirije. Nguku Yapfuye se none mwebwe ko mutatekereza? Yigirishijwe. Yakwizirika amaguru akizirika n'amaboko. Kutuzana mu bibazo, uri kwica umuntu umwe mu mudugudu. Uzi ko polisi zamaze kuzana ambulance ngo baje gutwara umurambo? Nta muntu nishe. Akira amazi. Nta muntu. Umugabo wawe dusanze azirikije amaguru n'amaboko ndetse n'ubwo bawupfutse, byagenze gute? Ananabitsemo hejuru mu nzu. Umuntu uri kuza kunzirikira umugabo buriya. None sobanure byabereye hano. Genda bizinze ukuntu. Hanyuma umugabo wawe ninjije yo kutamenya umuntu wamuziritse. Shari ndakuziritse. Reba disi wari gutera imbuwe ngaho ntacyabaye. Oya, njye nimwe muza mu rugo rwanjye mumbwire umuntu wanzirikiye umugabo. Mbese ubwo wigize inyoni nyinshi. Okay, ndara n'ubutu, sobanure ibintu. Igisiga cy'urwara rurerure kinini. Sobanura, ndara n'ubutu. Uyu munsi nawe uragaragaye kandi Ariko ugomba mwa babyeyi kubihanirwa. mwe, si muri ababyeyi? Soni. Mwabyaye mugaheka? Yego. Si mwabyaye mugaheka? Tubwire nyine, tubwire. Ibaze kugeza aho umuntu Hey! w'umugabo, aho umuntu w'umugabo azira ibiryo nahahe. Ibi Ye, ukubiswa n'umwana se? Niko mu Oya, tubwire. baburetse. Ukubiswa n'umwana. Ukubiswa n'umwana ni ukuzirika. Nje nta kintu kindangaje ng'ukuntu duturutse iriya ruguru twihuse ngo tuje kumutabara, baduhamagaye kumvisha uriya mwana ari gutabaza, tugasanga ameze gutya nere ani muzima. Umwana wawe nta hantu atageze, abantu bose babimenye ko uri umwicanyi. Abari bari mu mirima, mu mabotike. Oya, baburetse, ariko batubwire ariko. Ninde ukuzirika? Nje reka mbabwire, nje nazize ibiryo. Uyu mugore sinkivuga, nta kintu na kimwe muri uru rugo ngikora, byose byose niwe ubikoraga. Mbese niwe mugabo, ni nawe mugore, niwe mwana, mbese niwe byose. Urebye ubuzima mbayeho, nje ndutwe naho nakipfira. Nawe waba uri inkunguzi, umuntu w'umugabo wamuhora ibiryo. Wareka gushinyagura. Hari umuntu amazi yo Kunywa kugira. amazi y'iki? Umuntu w'umugabo uzira ibiryo uri kumuha amazi ngo ayamaze iki? None se ndara n'ubutu. Zaracyari umuntu. Ntakubahe kubera ibiryo. Namwe rero muri kuvuga, nose turavuga nde muho garuka hano. Tony, njye rero reka mbabwire igitekerezo mfite. N'ubundi ibintu byose byanamenyekanye, banamaze kuvuga ngo mw'uyu mudugudu ngo bamanitsemo umuntu, ngo bamwishe bamuziritse mu nzu. Ibyo ngibyo byose babyumvishe. Ahubwo mva nkubwire ikintu Bitewe kiri n'ukuntu buno adukojeje mugore isoni. Araza kuvuga ngo nitwe twabikoze, nimutamufata ngo mumujyane Njye bisobanure hakiri ndi kare. kumva tutanavugana nawe Ni ahagaze. mwebwe baraza Wakabaye wicaye hano hasi. Ni mwebwe baraza gufata. Hari akantu gato nungutse cyane: uyu mugore kuguma ameze nk'ikirago, tuzi yuko ari isasu mw'uyu mudugudu. Yeee. Hari ikintu bihishe. Ako Muho, mukagarukeho. tubwire ibyo umugabo wavuze, ni ukuri cyane nta hari ukuri? Ari kubabeshya, uno se ubu umuntu ungana gutya namufata Lilian! nkamuzirika nkamujyana. Liliane. Liliane. Reka umugabo ari kubeshya, reka turebe nimba umwana arabeshya. Liliane, Liliane. Ngwino hano. Wenda ngwino hano. Ariko se turi kuza ndo wabonye ko yarazi. Njyewe ntabwo nzi Muhoza cyane. Hagati yawe na nyoko, Ndo ninde wabonye ko waziritse yaraziritse. se? Hagati yawe na nyoko, Ninde waziritse se? Ariko se usibye kuba murashaka gushusha umwana wanje mu mutwe, muri kubona uwo mwana yanzirika akanshobora? Tubwire ukuntu byagenze rata, niwe wari hano uri. Usubirire mu nzu, mwana wa, usubirire mu nzu bihore. Ariko turi kurusha n'iki? Tubwire ukuntu byagenze n'uyu mugabo wawe, ntabwo turirwa. Iki gihone cyababwira. None uri kuri kugiye, uri kuja guhunga ugiye? Vumbura vuba. Mwana usize ntetseho ibishyimbo, mwareka nkajya. Iriya ijya uri Byihorere ibishimbo byawe, byihorere. Mfite gahunda yo kugira ndoge mbi, urumva ne? Rero nawe wigira ku muntu wa feke, uri umuntu w'umugabo ko ari we wisuzuguza ku Nta mugore muntu yakunanira. w'umugabo mu rugo umugore yaroga ngo apfe, ahubwo se yaba amunanije iki? Wigize umuntu w'umugabo, umuntu w'umugore w'ibitenge. Ngaho nabisobanure byose rero. Icyo cyakoze ni iki? Icyo cyakoze ni iki? Nabisobanure byose. Oya, nabi ngaho byose nabisobanure. Si muri kubireba se? Ntaho muri kubireba. Bisobanura iki? Tony. Ntabwo musanze iwanjye hari n'umwe yasanze mu rugo rwe. Kubireba. Tony, Ubu kamubwize burenganzira ukuri. bwanjye Buno cyangwa mugore ubushaka aziciye cyangwa umugabo ni kandi nimwe muzabibazwa. Kuko ni mu rugo rwanjye, muri kunyumva neza, cyangwa nagarama cyangwa nkakora ibyo numva nshaka mu mutwe wanjye, kuko ni umugabo wanjye, nta n'umwe urimo hano umugabo Watuje we. ni? Ntuza ntuzi. Reka mbabwize ukuri bantu bo kukakira. Gushaka kumwica. Namukoze icyo nshaka ko Mwese muri n'umugabo wanjye. guhunga bazadufata twese badufunge nk'abaturanyi To uyu muntu bamufashe. Turi kubabwira ngo iyi ngirwa mugore tuyifate. Umugore wawe uri hano mu by'ukuri nakugira uvuga gutya. Gabanya amakare, gabanya amakare. Mumuzenguruke kavuna. Fata, fata nkore. Wawe wamufata. Bemwa. Ushobora kundekura, ushobora kundekura. To uyu muntu ndaducike. Mato, hafasha. Mwebwe si iyo migozi kuyifata birabananira. Hey, nta soni. None buto. Ndavuze ngo mbabure mu rugo rwanjye. Mufate uyu mugore. Ndavuze ngo mbabure mu rugo rwanjye. Mufate iyi ngirwa mugore. Cyane. Ndavuze ngo mbabure mu rugo. Ndavuze ngo mbabure mwese. Gira vuba niba uzi ko hari icyo wazanye ujya bikijyana uri kuyumva neza. Wamufata none. Toni, Toni mufate. Baba gukora Mufate ibyaha shamo. kuko ni mu rugo rwanjye. Ndagucike. Wamufata. Ndavuze ngo mbabure mu rugo rwanjye mwangikirana. Toni, Toni. mufate. Mufate, mufate. Ndagucike, ndagucike. Toni ndagucike. Wigeze igikuke wewe. Bakurikire. Zamuka. Ugiye kohereza umujyanama w'ubuzima. Ndavuze zamuka. Ako waba uretse ho gato nkamanza. Ntumenyere. Ntujya ngo nibere wifatiye. Chéri. To. Zamuka. To. We. Mwamubabari.